Uriya ikintu kigendanye n'isuku rero uriya bye isukiba mu maraso. Ko buriya n'ubundi bwawe usanga utagira isuku ntago wagerera n'isuku mu byukora cyangwa ukorera. None twa dusanzwe tugira isuku. Urumva rero tugeze none muri service igendanye n'ibyo n'ibyo amafunguro bw'isuku tugomba gushyiramo imbaraga ikaba nyinshi cyane. Ko cyane cyane ibintu by'isuku ni ibintu n'ubuyobozi wabudukangurira. Ko cyane cyane n'umujyi wa Kigali ni ibintu ba ushyiramo imbaraga nyinshi. Udutege ku munsi kwahantu dukorera hagomba kuba hasukuye, hari isuku, hari abakozi bafite isuku. Uriya ikintu kigendanye n'isuku rero uriya bye isukiba mu maraso. Ko buriya n'ubundi bwawe usanga utagira isuku ntago wagerera n'isuku mu byukora cyangwa ukorera. None twa dusanzwe tugira isuku. Urumva rero tugeze none muri service igendanye n'ibyo n'ibyo amafunguro bw'isuku tugomba gushyiramo imbaraga ikaba nyinshi cyane. Ko cyane cyane ibintu by'isuku ni ibintu n'ubuyobozi wabudukangurira. Ko cyane cyane n'umujyi wa Kigali ni ibintu ba ushyiramo imbaraga nyinshi. Udutege ku munsi kwahantu dukorera hagomba kuba hasukuye, hari isuku, hari abakozi bafite isuku. Nitwa Manirarora Abubakari, tukaba dukorera hano muri commercial muri New Hope Restaurant. Iyi restora imaze imyaka igera mu myaka itatu. Twatangiye gake gake atangira tugerageza ari nko kweseya, ariko tuza kugenda tumenyera n'abakiriya basa n'abatangiye gusa n'abahamenya. Nubwo byabanje kudutonda nk'imyaka igera muri ibiri n'igice nta bakiriya tubona neza, ko twakomeje kugerageza ko gukora no gukomeza ukarwaza ugashyiramo akabaraga ukareba ko wagera ku cyo wiyemeje. Koro twarakomeje turakora dukomeza guhura n'inzitizi zijyanye n'abakiriya bakeya, n'ibiciro biri hasi kandi ibintu ku isoko bihenze, ariko dukomeza nk'uko twari twariyemeje gushyiramo akabaraga tugenda tumenyereza buhoro buhoro, ariko turabona birimo bigenda neza. Iyo umuntu asuye andi maresitora usanga ikibazo cy'isuku kiri hasi cyane, ariko mwebwe hano urabona ko isuku iri ku rwego rwo hejuru rushimishije. Ni irihe banga mwamukoresha mwebwe? Uriya ikintu kigendanye n'isuku rero uriya bye isukiba mu maraso. Ko buriya n'ubundi bwawe usanga utagira isuku ntago wagerera n'isuku mu byukora cyangwa ukorera. None twa dusanzwe tugira isuku. Urumva rero tugeze none muri service igendanye n'ibyo n'ibyo amafunguro bw'isuku tugomba gushyiramo imbaraga ikaba nyinshi cyane. Ko cyane cyane ibintu by'isuku ni ibintu n'ubuyobozi wabudukangurira. Ko cyane cyane n'umujyi wa Kigali ni ibintu ba ushyiramo imbaraga nyinshi. Udutege ku munsi kwahantu dukorera hagomba kuba hasukuye, hari isuku, hari abakozi bafite isuku kandi ba bujuje ibisabwa byose. Hano hategurirwa amafunguro atandukanye, ariko se umwihariko w'ifunguro ritegurirwa hano abantu bazi muri New Hope Restaurant ni iri? Ni ibintu byinshi urebye ibintu byose tubitegura ku rwego rwenda kungana. Cyane cyane nka mu gitondo tugira ibintu bigenda nka breakfast dutanga batumenyereyeho ko tugira icyayi cyiza. Tumenyereyeho icyayi cyiza, abantu usanga batugana abantu tugira icyayi n'ibigendanye nabyo birimo n'amaboyiro. Saa sita nabwo tukagira amafunguro meza akoranye ubuhanga, akoranye n'isuku. Abakiriya bavuga ko umuceri basanga hano uba uryoshye kurusha indi miceri babona ahandi mu yandi maresitora. Umuceri wanyu utekanye irihe banga cyangwa ni ubuhe bwoko bw'uwuhe muceri? Umuceri wo bawukorana ubuhanga buhambaye. Nanjye ubwanjye ntamenye
kubera biva kuba kwiziniye beza baba bazi kuteka neza n'umuceri ka tukagura umuceri mwiza umuceri umeze neza umuceri muteka ikiro kigura ngahe kiro kigura 2900 2900 ngo utandukanye na wa muceri kiro kiba kigura 800 900 uri ya ukiro cya 800 twa wasanga tukoresha ugasaba kirya rimwe na rimwe turabagora gasana no mugushya ntushya neza duhitamo kuyadukoresha umuceri mwiza kugira ngo abakiriya bacu bishime kandi batwiyumvemo usanzwe mukorera hehe mu byo akigara dukorera hano kuri City Plaza hafi ya City Plaza muri quartier commercial uyo yahageramo na hantu ntago hagoranye cyane turi hagati ya City Plaza na City Tower mu igorofa yahitwa kwa Anike Rwanda oya twese service tuzikorera hano nta bintu tujyana nama nagera abagenzi banje ni ugushyiramo imbaraga bagashyiramo isuku mu byo bakora kuko isuku niyo soko y'ubuzima iyo nta suku n'ibyo ukora usanga ari ibintu bitaguhesha agaciro umpamvu n'umuntu agerageza agashyiramo imbaraga mu kintu kigendanye n'isuku samurakoze namwe